Amazina yanjye nitwa Ntamunoza Japhet, nyakwigendera ni pasiteri wanjye, niwe wambyaje agakiza, twabanye mu murimo w'Imana, hari byinshi cyane namwungukiyeho. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Musezero, nibwo umugabo witwa Jean Baptiste wakoraga umurimo w'Imana nk'umupasiteri yaje gukubitirwa mu kabari bikaza kurangira hapfiriye nk'uko bisobanurwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace. Icyo twabonye umuntu apfa. Umuntu mu gupfa ngo yapfuye yishwe, bamukubise ngo akubiswe n'uwo basangiraga inzoga. Tubona umuntu nyine mbega yapfuye nta bindi tugize twongeye kumenya. Yageraga igihe yashyiramo agacupa niba bimweye nk'icyo cyuma agahita asara gutyo. Ntabwo inzoga nyinshi. Njyewe nari ndi mu kazi nk'ibisanzwe, bampamagaye mu masaha saa 12 Petit Frere bampamagaye. Yambwiraga ko arambwira ati arapfuye. Sazize iki? Ngo mbimenye nyine ubwo arapfuye nta kundi. Nkomeza guhamagara n'abandi mbabaza amakuru. Nahamagaye umugore warambwira ngo umuntu mwishe ngo amwishe bari mu kabari. Yari yasinze se. Ati nibwo yari agifata n'icupa yari atarasinda. Ariko yari ari mu kabari. Yari pasiteri. Pasiteri muri aya matero bagiye basenya, nawe bari bararimusenya ahita nibwo yatangiye no kunywa inzoga kuva icyo gihe. Ariko ntabwo yazinywa ku buryo bukabije. Abonaga anywa akavuga amagambo menshi ariko nta bugome, nta kwiyenza kudasanzwe. Uro kumbwira ngo azize inzoga byancanze, nabonaga atasinda ku rwego rwo kwicwa ngo yanyweye inzoga. Nyakwigendera ni pasiteri wanjye, niwe wambyaje agakiza, twabanye mu murimo w'Imana, hari byinshi cyane namwungukiyeho. Kandi naho ngeze ubu ngubu mu buryo bwo kwirinda icyaha ndabimukesha. Nuko rero nasengeraga muri itorero ihema ry'ibonaniro, mu itorero ryitwa ihema ry'ibonaniro. Iby'uru rupfu rwe byari ibintu byadutunguye, kubera ko njye nkimara kubyumva ntabwo nabyumvishije cyane. Aba baturage bakomeza bagaragaza ko icyo ari igihano simusiga yahawe Jean Baptiste mu gihe yakoraga inshingano nk'uko bidakwiriye yiyoberanya, bakagaragaza ko n'ibyanditswe bikomeje kuba byasohora. Natwe biba byatuyobeye bimwe by'iki gihe byacu turi mu isi y'imperuka, menya abantu wahamenya ibyo ari byo. Nyine byatubabaje pe. Ikitangaje muri byose ni ukuntu umuntu w'umupasiteri ajya kunywa inzoga. Iki ni igihe kigoye cyane, Imana ivuga ko ije guhana no guhemba. Umuntu wese wakoze nabi azabizira, n'uwakoze neza agiye kubihemberwa. Kumva ngo umupasiteri yavuye mu byo gusenga agiye kunywa inzoga ni ikintu kibabaje, giteye n'agahinda. Nyine ubwo bihano by'Imana ndatekereza ko nta yindi mpamvu biteye n'ibyanditswe birimo birasohora, nibyo Imana ivuga igenda isohoza. Yewe ikintu nabwira abantu, umuntu ni ukumesa kamwe. Niba uhisemo inzira y'agakiza ntukizwe neza, uzinutswe cyane igisa nacyo, ariko nyine ureke kugenda ujarajara. Nicyo nabwira abantu, ni ukumesa kamwe no kuzinukwa cyane igisa nacyo. Nimba warahisemo gukizwa ugakizwa, icyo waretse nyine ukakire, nuko bigomba kugenda. Twebwe nk'abaturage rero byadutangaje cyane kubona umuntu nka pasta muzima apfira mu kabari. Urumva yuko ari inkuru mbi yasize nko ku musozi, nta nubwo ari umuco, nta n'inyigisho asigiye abakristo wenda yigishaga. Hajye isomo nakuramo ni uko ku bwanjye nimba ninjiye mu murimo w'Imana ngomba kuwuhagararamo nemye, nta mpamvu yo kujarajara cyangwa se nakumva nkishidikanya haba n'ubundi mbyihoreye neko nkareka kubeshyabeshya abantu, kuko n'ubundi nta rugero rwiza naba ndi gutanga. Nanone mu ruhande rumwe twabyita n'uko n'igihano cy'Imana cyazamo, kuko nk'umuntu wigeze kuba yakorera Imana akajya mu kabari, uri kumva yuko n'Imana ishobora kubihaga ikavuga ati uyu muntu arimo aransebya kandi yarigeze kuvuga izina ryanjye no kuryamamaza. Yari pasiteri wanjye, ariko urumva itorero ryarahagaze muri cya gihe cyo kugabanya amacaci, naryo ryagabanyijwemo. Ubu ngubu basengeraga hano mu rugo,
bisanzwe ni icyumba cy'amasengesho. Yarafite icyumba cy'amasengesho mu rugo. Yego, ariko ntabwo yarakikiyobora, cyayoborwaga n'umugore. Kubera icyo atarakikiyobora. Urebye we yasaga nk'aho yabihagaritse. Ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru, uyu murambo wa Jean Baptiste waje kuba watwarwa kugira ngo ujye gukorerwa isuzumwa hamenyekane icyaba cyamuhitanye, ndetse na bamwe mu bari abayoboke be bakaba bari bagikomeje kuza mu rugo rwe. Remy Ngabo, Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni kuri wa gatandatu nibwo uruganda Inguvu Gin Limited rwahembye bamwe mu banyamahirwe bakurikira ikiganiro n'indi rushu ndi gitambuka kuri BTN TV. Bamwe mu bahembwe bagize icyo bavuga. Murakoze, amazina yanjye nitwa Ngendahimana Wirarisi, turuka Kimironko. Mbere ya byose ndamanza gushimira ubuyobozi bw'uruganda Inguvu Gin, tugashimira ubuyobozi bwa BTN bw'ubudahwema kugaragariza abaturarwanda ibyiza bya BTN. Kuno byagenze rero ibiganiro byinshi bya BTN ndabikurikirana, ariko by'umwihariko ikiganiro n'indurushundi kiba kuwa kabiri ndetse no kuwa kane ku isaha ya saa kumi n'imwe n'igice kugeza ku isaha ya saa kumi n'ebyiri. Nahamagaye inshuro nyinshi, ariko zimwe na zimwe sinabasha gutsinda. Gusa muri uyu mwaka wa 2022 nabashije gutsinda inshuro eshatu. Aya ni amafaranga atari makeya, amafaranga yagufasha kugira byinshi ugeraho, yaba mu iterambere ryawe n'umuryango wawe, ndetse n'ibyo binyobwa bya Inguvu Gin Limited ukaba wabasha kubisapurayinga hirya no hino hatandukanye. Nitwa Ntihabose Daniel, nanjye nkaba ndi umwe mu bari bitabiriye amarushanwa. Nagiye mpamagara kenshi bambaza ibibazo bitandukanye, bimwe nkabitsinda, ibindi nkabitsindwa kuva mu kwa mbere k'uyu mwaka. Gusa ni byiza pe kuba mbonye umwanya wa kabiri, nabyo biranshimishije. Ndaje ntangire nohere nanjye meze neza, nahembwe umwanya wa kabiri kandi ntacyo binwaye, ndishimye pe. Uriya muhungu yarakoze cyane. Hari n'undi nari mfitiye ubwoba w'umukobwa nimba ari Butare, nawe numvaga byanze bikunze, nawe ari bundi kuko muri iki gihe nagiye ngira burangare gukurikirana ikiganiro, ariko gusa nkagerageza nkakoresha na n'ibi bintu byaje by'iterambere, nkashyira kuri telefoni saa kumi n'imwe n'igice papi nabaga nanjye ndegeye nkamenya ngo nanjye ndatangirana n'ikiganiro. Gusa bimwe byagiye bintsinda, aho uruganda rwatangire byarantsinze, aho bavuze bazaba ari buhembere ahangaha navuze ngo mba ngo hoteli iki, nabwo ndatsindwa. Ibyo byose wenda iyo nza no gutsinda ejo bundi ni wenda wari gusanga wenda Wirarisi murushije. Gusa Wirarisi yaragikwiye pe, yaragikwiye ku mwanya wa mbere, yarawukwiye, yaritabiriye cyane. Ndashikariza n'abandi bose, buri muntu wese kuba yakurikirana kino kiganiro kininda urushundi gishinyura kuri BTN, kuko kirimo n'amahaho. Rega, ubu ngiye gutangira umwaka meze neza cyane kuri senkani zanjye. Ndashimira uruganda Inguvu Gin Limited ko yadushyiriyeho kino kintu, ni byiza, n'abandi bose nabashikariza kugikurikirana. Umunyamakuru Ndero Valensi ukora iki kiganiro n'indi rushundi kuri BTN TV nawe asobanura icyo bagiye ndo kugira ngo bashobore kuba batoranya aba banyamahirwe. Mbere na mbere ndabanza gushimira ubuyobozi bwa BTN TV bwo bwatekereje gushyiraho televiziyo, bugatekereza no gushyiraho ikiganiro cyigisha kandi kinatanga entertaining. So ni ikiganiro kiba kuri wa kabiri saa kumi n'imwe n'igice kugeza saa kumi n'ebyiri, no kuwa kane saa kumi n'imwe n'igice kugera saa kumi n'ebyiri. Ikiganiro kimara iminota 30. Iki kiganiro kikaba giterwa inkunga n'uruganda Inguvu Gin Limited. Buri wa kabiri hari ibibazo tuba twateguye, tukabaza utsinze ahembwa 15,000 ahembwa n'uruganda, ndetse bigaherekezwa na rikeri yo kunywa. Icya mbere cyo, nta mwana uri munsi y'imyaka 18 wemerewe kuba yatsinda muri ibyo bibazo tubaza. Ashobora guhamagara imyaka ye tukumvira muri mita, agasuhuza umuryango we, agasuhuza abana bari kumwe, akanadusaba urugero nk'indirimbo kugira ngo nawe ataza guhezwa. Ariko iyo yujuje kondisiyo y'imyaka ibazwa, turamubaza ku bibazo bijyanye n'uruganda, agatsinda agahembwa. Ya n'ubusanzwe dutanga igihembo cy'umwaka kugira ngo abo twabanye muri uwo mwaka wose babashe kwinjira mu minsi mikuru isoza umwaka bafite uko bameze. Munyamirwa Emmanuel akaba ashinzwe ubucuruzi mu Inguvu Gin Limited, nawe akomeza asobanura bimwe mu bihembo bagiye batanga, ndetse akagira n'ubutumwa agenera abaturarwanda muri rusange. Umusaruro ni uko ibicuruzwa byacu by'uruganda bimaze kugera ahantu henshi mu gihugu, kandi abafatanyabikorwa bose bamaze kubimenya, barabizi, n'ababicuruza benshi barabizi,
rero nicyo kiba kigamije kugira ngo abantu barusheho kumenya ibikorerwa mu Rwanda kandi bifite karite bimeze neza niyo mpamvu rero tuba twavuze ngo duhembe abantu bakurikirana ibyo biganiro kugira ngo barusheho kubimenyekanisha ahantu henshi nabo bitaragera babimenye ariko igihugu cyose bimaze kuhagera kandi bose bamaze kubimenya ariko dukomeza dufatanya na kugira ngo barusheho kugira ngo babone ko ibikorwa mu Rwanda bifite agaciro kandi ari byiza ibihembo abarimo ibihembo bitandukanye dutanga mbere na mbere ibinyobwa byacu nibyo duheraho tugakurikizaho umwanya ko twabahaye amakalendari y'uruganda rw'ingufu Gin hanyuma tubana n'amamvirope amamvirope twabo twashyizemo amafaranga tubahemba amafaranga kugira ngo barusheho kwishima kandi twishimane muri iminsi mikuru ya Noheli n'Ubunani uwa mbere tumuha ibihumbi ijana uwa kabiri tukamuha ibihumbi mirongo irindwi icyo twabwira abaturage ni ugukomeza gukoresha ibinyobwa byacu nk'uko bamaze kubibona mu gihugu hose birahari kuri butike hafi yabo ku baziranguza mu hirya no hino mu ntara zirahari bagende begera abacuruzi babaha ibinyobwa byacu ni byiza bimeze neza kandi biri ku giciro kibere kijyanye n'ubushobozi bw'abaturage ni mu gihe ibi bihembo bitangwa na Ingufu Gin Limited ku banyamahirwe bakurikira ikiganiro n'indi rushe n'igitambuka kuri BTN TV bitanzwe ku nshuro ya kane Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.